Turashoze mwese mudukurikiye nitwa Jean-Pierre Kagabo ikiganiro n'imboni musesenguzi murabizi yuko ingufu z'amashanyarazi turi rukomeye mu iterambere ry'igihugu nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro harabahamya yuko ingufu z'amashanyarazi igihugu gifite zinagenda koko kumenya uburemere bw'iterambere ry'ubukungu uko rigenda ringana mu gihugu ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye tugiye kuganiraho kuri iyi ngingo ndi kumwe namwe Gakwavu Clever umuyobozi mukuru wa UCL ni ikigo gikwirakwiza kikanacuruza ingufu z'amashanyarazi hano imbere mu gihugu muzamute amashanyarazi n'iterambere ry'igihugu murakoze Jean-Pierre Kagabo n'abadukurikiye bose mu byukuri ngira ngo ntago watandukanye iterambere ry'igihugu n'amashanyarazi cyangwa se n'ingufu muri rusange kuko burya ingufu cyangwa se amashanyarazi niyo moteri y'iterambere nduvuga ngo ari amazu tubona ari inganda tubona byose bikenera amashanyarazi kugira ngo bizamuke cyangwa se ubukungu bw'igihugu bukore umunsi kundi rero navuga ko ari moteri y'iterambere muri rusange ndi kumwe namwe Serge Wilson Muhizi umuyobozi wa IPD navuga ko ari nk'ihuriro ry'abikorera ibigo by'abikorera biri mu rwego rw'ingufu mu myaka myinshi twari tuzi yuko leta ariyo ibikora ikabyitaho byonyine kuki abikorera mwahisemo kuza muri uru rwego murakoze cyane Kagabo IPD ni urugaga rw'abikora ku giti cyabo uyu munsi wa none turi kampani zirenga 200 ariko tukaba turi mu rugaga rwagutse rwitwa PSF Private Sector Federation so muri muri Private Sector Federation niho abacuruzi bose bahurira ariko aho naho tugasanga icyo bita association rero tukaba turi muri association imwe muri nyinshi zihari iyo association ikaba ihuza abikora ku giti cyabo mu bintu byanjye n'ingufu n'amashanyarazi murakoze cyane mwebwe muhuza mute rero uko muri no mubikorera mushobora kumva noneho aho ingufu z'amashanyarazi n'ingufu muri rusange byahurira n'iterambere ry'igihugu unarebye uruhare abikorera ababifitemo so urakoze cyane navuga yuko muri gahunda za leta nk'ubu wenda reka tuvuge muri no gahunda ya NST1 dushoje mu gihe gishize turi kwitegura kwinjira muri NST2 haba harimo n'uruhare rwa rwiyemezamirimo ni ukuvuga ngo leta ishyiraho gahunda igashyiraho policy framework y'uburyo igomba gukorwa ariko none igashyiraho n'uruhare rwa rwiyemezamirimo icyo rwiyemezamirimo agomba gukora cyangwa se uburyo agomba gufatanya na leta kugira ngo tubetwe iyo gahunda ibe yabasha kugerwaho so navuga rero muri urwo rwego twebwe tubibona nk'amahirwe kuri twebwe ba rwiyemezamirimo bigasaba rero kugira ngo tubashe kwitegura neza kugira ngo dushyigikire leta muri iyo gahunda kuko leta ubwayo yonyine ntago yabasha kuba ya kwikorera izo gahunda cyangwa se ibe yabasha kugera kuri iyo target iba yashyizeho biba bisaba rero yuko abafatanyabikorwa benshi baza gufatanya na leta muri abo bafatanyabikorwa rero haba harimo n'uruhare rwa rwiyemezamirimo urakoze urwego rukomeye nk'uru nguru twagiye tubona ko amateka ajya agaragaza ko ibintu bikomeye bikunze kuba birimo abagabo ariko ndabona urwego rugenda ruzamo n'abagore engineer Peace Pascal uyobora Hobuka wenda uraza kutubwira makeya ibyo mukora ariko natubwire iby'ihame ry'uburinganire mu rwego rw'ingufu abantu bagiye batekereza ko ibi ari ibintu byahariwe abagabo kandi ugiye kureba amashanyarazi uburyo ahindura imibereho ntabwo ahindura abagabo gusa ngo areke abagore nabyo uraza kubitubwiraho ukuza kubona amashanyarazi agira uruhare no mu iterambere ry'abagore murakoze cyane njyewe mbanje gushimira His Excellence Paul Kagame we waduhaye amahirwe twebwe abadamu kugira uruhare mu guteza igihugu cyacu imbere binyuze mu ngufu z'amashanyarazi no mu zindi nzego zose nk'uko mwari mubivuze yuko abadamu batahozemo kuvana kera mu by'ukuri rero ndi umuyobozi mukuru wa Hobuka Limited nk'uko mwari mubivuze ni kampani nyarwanda igendanye no gutanga ingufu z'amashanyarazi mu byaro hakoreshejwe ikoranabuhanga ryo kubyaza amazi amashanyarazi tunakoresheje na solar system muri urwo rwego tugenda guha amashanyarazi abaturage mu byaro aho umurongo mugari wa rege utagira abagore se gutinyuka kuza muri rwego rw'ingufu twagerana imirimo y'abagabo imyaka myinshi niko abantu babifashe mu by'ukuri mu myaka ishize abadamu ntago bibonaga muri iyi sekiteri ya energy ariko kubw'imiyoborere myiza abadamu
ubu turimo ari nayo mpamvu natangiye nshimira His Excellency Paul Kagame uruhare rw'abagore ubu ruragaragara cyane kuko abadamu twaritinyutse mu gutanga mu gushora imari mu ma proje agiye atandukanye atanga ingufu hanyuma hagakurikiraho yuko hariho gutinyuka bagashyiraho companies zicuruza ibikoresho bigendanye no gutanga amashanyarazi cyane cyane nkuko mubibona ibya solar system mu cyaro muri uko gutinyuka niho hagaragarira yuko umudamu nawe afite uruhare mu iterambere ry'igihugu ndi kumwe kandi namwe wize Jean-Claude uyobora Recons nacyo ni ikigo gifite aho gihure no gufasha abaturage kubona ingufu z'amashanyarazi wenda waza kubitubwiraho ariko kuba ibigo bigenda birumbuka bikiyongera yatubwiraga ibigo birenga 200 bigize EPD ibyo ngibyo byerekana ko ahangaha harimo ikintu cyo kintu kirimo ni igiki kihishemo mugenda mukurikiyemo ya murakoze Jean-Pierre nibyo koko urwego rw'ingufu mu gihugu rurimo kugenda rukura kandi runagira byinshi bitandukanye tugenda tugeraho mbere wenda twumvaga ingufu tugata twumva amashanyarazi gusa bigasa nk'ibigarukiye aho ngaho ariko ubu n'umuturage aho muri gahunda zashize habaye imbaraga zo kumugezaho umuriro haba mu miyoboro migari isanzwe ya REG haba no mu ngufu zituruka ku mashanyarazi y'izuba wenda buri rugo ruba rufite izo rwihariye ibyo rero ntabwo byagumye aho ngaho gusa kubera ko ikishe inyuma wambazaga nuko ubu muturage aranifuza gutera indi ntambwe igana imbere yuko amashanyarazi atayareba gusa nk'amatara yaka cyangwa ibishashagirana ahubwo abireba nk'ikintu cyavamo imirimo imubyarira inyungu ari naho cyane nka kampani yanjye ndetse na n'izindi dukoranana dushyira imbaraga cyane kuko uko ingufu z'amashanyarazi n'izindi ngufu zose tuyenda tubona zibyara inyungu bituma n'uzifata abona uko azishyura kandi zikagira n'uruhare mu iterambere nk'uko mwatangiye mubivuga Gakwavu Clever turimo turavuga amashanyarazi ariko ibyo byose ni urugendo abantu bagira uko batangira uyu munsi watubwira ko nk'u Rwanda mu bijyanye no kwihaza ku ngufu no gukwiza amashanyarazi mu baturage bigeze he impinduka bifite ku buzima bw'abanyarwanda bugenda buhinduka uko imyaka ishira nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi butandukanye umuntu amashanyarazi yashakira hehe muri urwo rugendo murakoze Kagabo nanone navuga ko mu by'ukuri u Rwanda rugeze ahantu hashimishije umuntu ashubije amaso inyuma atari kera cyane wenda imyaka muri 1920 dukora vision 2020 twari munsi yari mu kwijana ubu ngubu tuvuga turi hejuru ya 80% tugeze kuri 80% y'abaturage bafite amashanyarazi tunashatse kwigereranya n'ibindi bihugu byo muri Afrika kuri average muri Afrika bavuga ko iri hagati ya 40% na 43% uvuga ngo u Rwanda ruri hejuru cyane twareba ndetse bino bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara biri kuri average ya 35%. U Rwanda rero ruri kure ku bijyanye no kwihaza mu bijyanye n'amashanyarazi no kuyageza ku baturage ngira ngo kubera ikintu cy'ingenzi leta yahisemo cyo kuvuga ngo ntihagire usigara inyuma ntabwo tugendera ku bushobozi bw'umuturage afite ari byo mu cyongereza bise ko ari inclusive approach nta n'umusigaye inyuma muri abo 80 n'ibindi birenga ho gake ku ijana 57% bafatiye ku muyoboro mugari ibyo bita grid connection 23 bakaba bari bafite izo scattered standalone solutions harimo imirasire y'izuba bavuze harimo abava ku ngomero ntoya z'amashanyarazi ariko zidafatiye ku muyoboro mugari ari naho dushimira uruhare rwa private sector cyangwa se abikora ku giti cyabo aho ni ku bijyanye n'ingo zifite amashanyarazi gusa ugereranije n'aho duhagaze ku ruhando mpuzamahanga ikindi wenda ni ikijyanye n'umuriro ubwawo n'ingano y'umuriro ukoreshwa imbere mu gihugu aho twavuye hafi 36
mu 1994 tukaba tugeze kuri megawati zirenga 400 uyu munsi tuvuga habaye impinduka nyinshi rero ngira ngo ababibona keretse udashatse kubibona ariko wanabirebera mu nganda ziri hirya no hino wabirebera muri muri coverage na n'uburyo internet iri ahantu hirya no hino uburyo telecommunication network ishobora kuba powered ikoresheje imiyoboro y'amashanyarazi wabirebera muri public transport ntabwo byari bimenyerewe ko muri transport hazamo ibintu bya e-mobility ni navuga ngo mu buzima bwose bw'igihugu ushatse kubona wabonamo amashanyarazi amabanki afungurwa hirya no hino yose ari ku miyoboro y'amashanyarazi ntabwo menshi afite generator ibyo byose rero wavuga ko mu by'ukuri ni urugendo wavuga ko rugaragara n'uruhare rukomeye rwagizwemo n'ingufu z'amashanyarazi ndetse na leta muri rusange kuvuga ngo yabaye consistent nubwo bitari byoroshye priorities nyinshi ariko ingufu na funding ikaba channeled muri ibyo ingufu z'amashanyarazi kugira ngo tube tugeze aho tugeze imyaka myinshi yashize ibigo bicuruza amashanyarazi binaya tunganya mu gihugu byari bya leta byagenze bite kugira ngo noneho leta yemere ko nabikorera bazamo koko ayo mahirwe hari atangiye kubyazwa umusaruro atangire no kuzamura ubukungu bw'abikorera ni muri za kwa kwishakamo ibisubizo kwa leta ndetse no kwemera ko leta ntabwo igihugu cyatezwe imbere na leta gusa cyangwa se central government na muri rusange ahubwo hagomba kubaho no gutekereza ubundi buryo bwose bushoboka ari ugushyira hamwe abikorera bakagira uruhare rwabo no kubatinyura ko iryo shoramari rishoboka ariko nanarebye no mu bundi buryo no kwigabanyiriza ikiguzi leta yakabaye ishyiramo kuko hari yari yamaze mu cyongereza avuga ko ari ukudirisikinga izo sectors bivuga ngo leta itangiye yinvestinga ifite aho igejeje ihamagaye aba shoramari binatangira buriya ahubwo byatangiye leta ifata inganda zari za leta ikaziha abikorera ku giti cyabo kugira ngo ibatinyure inagaragarize n'abandi ko iyo ni business iri viable abantu bashobora kuinvestingamo kandi bakabona amafaranga kandi bikagabanyiriza umuzigo leta wo gushyira amafaranga muri generation kuko mu by'ukuri abari amafaranga menshi ntabwo ari amafaranga make urwo rero rwose rwari urugendo no kureba kure kwa leta mu nzego zose atari ukuvuga ngo ni muri sekiteri runaka engineer peace baratubwira ko ubu tugeze kuri 80% bagerwaho n'amashanyarazi ariko iyo ugiye kureba muri 2017 bari nka 32% bagerwaho n'amashanyarazi byumvikana ko ubwo biyongereho 48% mu myaka 7 yanagaruka akatubwira muri 2000 bagerwaho n'amashanyarazi bari 1%. Urumva ko mwebwe mu bisobanura gute kwiyongeraho 78 mu myaka 7% gusa mwebwe uruhare mwabigizemo ni uruhe ese uretse kubona amashanyarazi mu mibare gusa tubibona gute mu mpinduka bizana mu mibereho y'abaturage murakoze cyane mu kugaragaza ko iyo mibare koko hari ikigaragara gifatika nuko dufite imiyoborere myiza cyane ko leta yahaye abikorera ku giti cyabo ububasha n'ubushobozi kugira ngo bafatanye mu kugera kuri target yari isanzwe ihari kugira ngo igerweho neza mu by'ukuri rero leta yafatanyije na private sectors nkuko natwe turi ahangaha tubigiramo uruhare target bari baduhaye kuri private sector ari 48 habayeho involvement za companies muri private sector bakora contribution yabo na leta irabafasha hanyuma target yari ihari igerwaho wenda nkamwe nko muri company yawe uruhare mubona mwagize ni uruhe uruhare twagize nuko natwe twabashije kubaka ingomero z'amashanyarazi izo ngomero z'amashanyarazi zigira impinduka nziza ku baturage bagira imibereho myiza ubukungu urubyiruko rubona akazi cyane cyane nk'abadamu imibereho yabo mu rugo irahinduka muzi yuko ahanini mu rugo abadamu nibo baba bafite imirimo myinshi
ibareba hari ukurira abana kubwira abana bakora ama etide guteka ariko ibyo byose byaraborohereje kuko hari imirimo isaba ingufu yabaye habayeho impinduka iyo mirimo ikoreshwa amashanyarazi bityo n'abana ntibazagiye bata umwanya bajya gushaka inkwi cyangwa se bigira ku gatado akakera bakiga neza igihe kikagabanuka bakoraga ya mirimo nabo bakabasha kujya gukora indi mirimo ibateza imbere Jean Claude iyo tuvuga amashanyarazi wenda abantu bamenyera ibyo bikomeye bizana ama mashini ahambaye ariko nanone bikagorana iyo bizanye nta ruhare rw'umuturage rurimo uruhare rw'umuturage rwo ruzamo rute muri ibikorwa byose kuko n'abahanga bakubwira ko y'abaturage babigize ibyabo bakabigiramo uruhare aribwo biramba ariko hakaza n'ibijyanye n'imiterere rero yuko abanyarwanda batuye ibyo byose iyo bihuje ubona haragiye hakoreshwa ubuhe byo kugira ngo ibyo bibazo bikemuke murakoze ikijyanye n'imiturire wenda ariko aricyo mperaho cyagomba kuba imbogamizi koko ikomeye iyo tuza gukomeza gutura mu buryo butatanye gusa ariko kuba abaturage baragiye batura hamwe bakaba bari mu midugudu byatumye nkaho insinga z'amashanyarazi zashobora kugera zabashe kuhagera hasigara ariko nanone uburyo bwo kuba yakwira mu gihugu cyose cyarimwe ntago byari gushoboka ari nayo mpamvu nkuko PC yabivuze byabaye ngombwa yuko hagenwa n'ahantu bigaragara yuko muri iki gihe twari turimo amashanyaza atari buhagere habaho rero ku gukora amashanyaza akomoka ku mirasire y'izuba ayo bita solar home systems no kuvuga ngo umurasire uburi kuri urwo rugo bitabaye ngombwa yuko ruhuzwa n'izindi ibyo biri mu byihutishije umuvuduko cyane cyane mu byaro biri kure uretse rero nibyo ngibyo uruhare rw'umuturage narwo rwagumyeho haba muri izo ngufu zikomoka ku mashanyarazi cyangwa n'izindi nubwo hari inkunga aterwa ariko nawe abigiramo uruhare kandi ibyo bikanakomeza bigana ko azana bifata neza kuko aba ari ishoramari yabishyizemo ikitureba cyane cyane twebwe ku ruhande rwacu nk'abikorera bari mu rwego rw'ingufu ni uko tugomba nanone guherekeza wa muturage tukamenya yuko asobanukiwe neza n'ikoranabuhanga yahawe tukanamenya yuko kandi niba hari ikibazo agize ashobora guhamagara akabona uwamufasha kuba yakemura ikibazo yahuye nacyo Muhizi muri iki gihe ku isi byose ibintu bigezweho y'abantu batekereza imishinga yose batekereza uburyo uzita ku bidukikije niyo tuvuga ingufu ni ukuvuga ingufu zitangiza ibidukikije ni muhe buryo muri ibyo byose mukora mwebwe nk'abikorera mutareba inyungu zanyu gusa ngo mwirengagize yuko ibi byose bigomba kubakwa mu buryo burambye yego urakoze cyane Kagabo muri gahunda dufite muri IPD harimo gutegura ba rwiyemezamirimo ku buryo mu mishinga yose bategura ino aspect ya environment protection cyangwa se ku protecting environment nayo iba muri imwe muri gahunda z'imishinga bakora bya buri munsi ariko ibyo nabyo bikajyana n'ubumenyi ubumenyi baba basabwa kugira ni mpamvu dukorana n'ibigo by'ubushakashatsi n'amashuri makuru ama universite n'abandi bantu batandukanye bafite inararibonye aho hantu ku buryo bafasha rwiyemezamirimo ntabe uwo gusa kuvuga ati wenda ndimo ndareba muri mu rwego rw'icyo nza gukura muri buno bucuruzi ngiye gukora ariko se nyuma yaho n'iki nza gusiga kijyanye no kurengera ibidukikije cyane ko ari rwo rugamba turimo uyu munsi wa none navuga ko rutugoye twese kandi buri umwe wese asabwa yuko agomba kugira mu rwo ruhare so navuga rero yuko mu nshingano dufite nka IPD harimo kuzamura ubwo bumenyi ni ukuvuga ngo uko wigisha rwiyemezamirimo uko agomba gukora project ze ziri bankable cyangwa se projet ze zimwinjiriza amafaranga ariko ku rundi ruhande hakabamo n'icyo kintu cyo kumva yuko agomba no kuzamura ubumenyi no gushyiraho n'ingamba z'uburyo iyo business yagiye gukora cyangwa se iyo project agiye gukora igomba kujyana na gahunda yo kurengera ibidukikije
Claude reka nkugarukeho abantu bose nduba mumaze kumenyera ino studio mbere hari hagikonje ndabona mumaze kwimenyera nabashimira hari abantu babadukurikiye harimo abashakashatsi n'abandi bantu benshi n'abaturage basanzwe badukurikira reka turebe kubijyanye n'isoko ry'amashanyarazi mu Rwanda ku buryo uvuga uti ngiye muri nshoyemo amafaranga sinazahomba iyo musesengura iby'isoko ibyo mubona ni ibiki by'ingenzi imiterere y'isoko ry'u Rwanda murakoze isoko ry'u Rwanda ririmo ibice bitandukanye igice kinini ni iki cyo kugeza amashanyarazi ku baturarwanda muri rusange ahanini ugiye kukireba ni igice navuga yuko kuba leta ifitemo uruhare runini twe kubikorera ni nk'amahirwe yacu kuko cyo ntabwo ariho ubucuruzi nyabucuruzi twavuga buri mwebwe se mucuruza kuri ndu ubucuruzi bonewe mucuruza kuri ndu ubucuruzi bwacu hanini aho ubona hari isoko riri imbere rigaragara ni isoko nubundi riri ku bantu bakoresha amashanyarazi bayabyaza mwebwe abakiriya banyu ni bandi izo ni inganda ayo ni amahoteli abo ni abahinzi bashaka gukora imishinga minini yo kuhira izo ni abantu bitubwire neza mu buryo umuntu yakumva niba tujye nk'umuntu mu byo kuhira kuhira by'impamvu nabivuga ni imwe muri mu byihutirwa igihugu gifite bigenda bite mu harimo ute mukorana mute nabo babirimo ya murakoze ku buryo bwo kuhira nabuvugamo ibice bibiri by'ingenzi imirima cyangwa ukurikije ubunini bw'imirima yuhirwa buriya ahantu hari munsi ya hektari 10 babwita ko ari small scale ni imirima twavuga iringaniye cyangwa mitoya ariko hari n'uburyo nanone bwagutse aho ushobora gufata amahektari n'amahektari akaba yakuhirwa ibyo rero iyo tubireba uko bikorwa nk'umuntu birimo ndashaka gusobanura uko bikorwa uko bikorwa dukoresha imirasire y'izuba amazi hari amazi tureba ku butaka ari mu biyaga ari mu migezi ariko hari n'amazi ari munsi y'ubutaka kugira ngo uyagereho bisaba yuko ukora inyigo ukaba wacukura ukamenya aho ari ukayakuramo ukayageza imisozi ukoresha imirasire y'izuba amapompe akora ashobora kuba ari amatoya ashobora kuhira umurima mutoya ashobora kuba araringaniye ashobora kugeza kuri ariya mapompe se ko nabonaga bashyiramo niba ari za mazutu niba ari za esanse simbyibuka aho urakoze cyane Kagabo kuba uzanye iyo ngingo kuko iranunganira icyo mugenzi wanjye Serge yari amaze kuvuga ni za ngufu twahoze tuvuga ziri kumwe n'iterambere ariko zitanangiza ibidukikije ahenshi amapompe koko arakoreshwa za mazutu ariko ibyikora bishobora no gukorwa n'imirasire y'izuba ahanini ikibazo wenda kikiriho ni uko igiciro cyo gutangira umushinga nk'uwo ari gitoya ariko iyo uteranije kugura ya pompe ya mazutu na mazutu uzagura mu myaka 5-10 uguze umurasire mwiza wagukorera ibyo ngibyo akaba ariho rero hasigara imbogamizi ijyanye na bwa bucuruzi twavugaga yuko abenshi wenda umunsi ntago bari kubasha kubikora ariko hariho nkunganire ya leta ishobora no gufatanya n'ubushobozi bw'umuturage tukaba turi no kureba muri ibi by'uko biba bitangiza ibidukikije uburyo hakoreshwa na za carbon credits ku buryo haboneka noneho n'uruhare rwacu nk'abikorera mu kunganira wa muturage kugerwaho ya mirasire iyo rero amazi ikigoye mu buhinzi ni ugukura amazi aho ari cyane ko igihugu cyacu ari imisozi kuyageza mu murima ibisigaye amazi yakwijyana aho ari hari no gufatanya n'abasanzwe mu buhinzi kuko ubwo uruhare rwacu ni nacyo wenda cyihariye twebwe uruhare rwacu nk'abashoramari cyangwa ba rwiyemezamirimo bari mu by'ingufu dufasha hahandi bakeneye ingufu ariko dusabwa nanone gukorana n'impuguke mu buhinzi n'impuguke mu by'ubutaka kugira ngo y'amazi nagera hariya akore icyo agomba gukora n'urwo rugero General PC iyo mubireba hari ukuntu leta ishora amafaranga menshi mu bintu ariko ukabona abantu ntibabivanyemo icyari kigenderewe bihwanye n'icyo leta yashoyemo iyo urebye amafaranga leta ishoramo kugira ngo amashanyarazi aboneke nibyo abaturage bayakoresha wenyine aho tujya babishima ngo nkandi igikuta ngo kikaka nkagira gute ariko si icyo gikuta cyaka ni byiza nibyo byonyine bikwiye kuba bigarukiraho ubona abaturage bayakoresha cya kindi leta yabifurizaga kizamura koko ubukungu bwabo
Murakoze cyane mu byukuri nkuko tubona uko leta ishyira amafaranga menshi n'imbaraga nyinshi kugira ngo umuturage agerweho n'amashanyarazi ibyiza turabyibonera kandi n'umuturage iyo amashanyarazi amugezeho arishima pe ari nayo mpamvu ahita akora imishinga imuteza imbere akava mu bwigunge wajya gukomparana bya shoramari leta yashyizemo ugasanga mu by'ukuri byahinduye imibereho ya wa muturage ari nayo mpamvu umuturage ari ku isonga kandi arishimye kuko amashanyarazi yamugezeho arayakoresha ibimubyarira umusaruro umuryango ukamera neza n'iterambere mu muryango rikiyongera. Nsubije kinyapolitiki reka mvaze Gakwavu. Wenda ubwo uri umuyobozi mukuru wa ICR urabimbwira neza. Hari abaturage bakunze kuvuga ko ni byiza twabahaye amashanyarazi ariko ngo bakayita monofaze. Ayo rero yitwa monofaze ntibyoroshye yuko wacomekaho n'icyuma gisya aho ntidushobora kwishimira ngo amashanyarazi arahari mu Rwanda nta kizimye ndi mu ndege ndabona hose haka ariko ya mirimo izamura ubukungu ugasanga wenda hari inzitizi ubu bigeze nagira ngo icyo wenda nacyo nkivugeho buriya mu by'ukuri izino izo bita SMEs ntabwo ziri ibigo bito n'ibiciriritse burya kenshi umuyoboro bakoresha n'uwo wa monofazi ariko ibibazo byagiye bibaho ari nabyo wenda ndaza kugira icyo mbivugaho n'ikirimo gikorwa nuko umuntu yatekerezaga ko umuriro uyu hari ubwo biba bivuze ko ari faze eshatu cyangwa se three phase system ariko mu by'ukuri ntabwo abenshi banavuga ko umuriro ukenewe batawufite mu by'ukuri umuriro ukenewe barawufite ahubwo ntabwo mu gukora investment cyangwa ishoramari ryabo ntabwo batekereje umuriro uhari ahubwo batekereje ibyo batekereza bishoboka ibyo nabyo hari icyo leta irimo kubikoraho mu by'ukuri twavuga ko hari hasigaye agace gato cyane ko ahenshi byarahinduwe byagiye kuri trifaze cyangwa se three phase system hasigaye agace gato nabyo birimo birakorwa ariko icyari kigamijwe cyane cyangwa cyanashyizwemo imbaraga n'ubukangurambaga kuko n'urugo rusanzwe umuntu arakubwira ati ariko ngewe nkeneye umuriro wa trifaze ariko se mu by'ukuri umuriro wa trifaze urawukoresha iki ko uri single phase customer cyangwa se uri umukiriya wa ubwo niba mbyumva neza mureba niba ari ingo cyangwa se ahagenewe izo nganda yego hari uko bisanzwe ubu ngubu n'uvanga igihugu cyacu cyose gicanye dukoresheje three phase cyangwa se trifaze ariko mu bihe byashize aho leta muri ya mikoro uko agenda aboneka ko ubushobozi buboneka hari ibyagomba gukorwa by'ibanze hari nabwo hatanzwe iyo yitwaga ko ari single phase system mu bice bimwe by'igihugu wenda ntagiye kuvuga ahariho exactly ariko byakozwe kugira ngo habe hazibwe icyuho mu gihe leta irimo kwishakamo ubushobozi bwo kugira ngo ikwirakwize amashanyarazi icyanakurikiyeho kindi ni nk'ubukangurambaga kugira ngo abantu bamenye umuriro bafite bamenye ubushobozi ufite bamenye n'investment bakora zijyanye n'umuriro uhari ariko nk'ibisanzwe abantu iyo barimo bishaka batera imbere hagenda habaho kusana no kubusanya ugiye gukora iby'ashoramari yego umuriro arawufite ariko akazana three phase machine kandi ari wicanire na single phase network ariko ibyo birimo biravugururwa dufite leta nk'uko ihora iturebera kure imaze kumubarizinga amafaranga menshi harimo harakorwa kwagura iyo miyoboro kuko n'ubundi byari biri mu cyongereza bavuga biri designed kugira ngo bikore nka three phase ariko kubera ubushobozi buhari babaye bashyizeho single phase kuza gushyiraho za nsinga zindi zaburagaho nta kintu kimwe uri buhindure uretse kongera insinga kubera ko ubushobozi bwagiye buboneka ubu rero navuga ko iyo challenge mu by'ukuri nta hantu wavuga hahambaye iri hatari muri pipeline yaho bigomba kuba byakozwe mu gihe cya vuba gishoboka muhizi hari abantu bavuga yuko amashanyarazi mu gihugu runaka arahenze abantu bashobora kuyageraho iyo urebye mu Rwanda ubibona ute muganira n'abantu abakiriya banyu abafatanyabikorwa banyu hari abantu bavuga ko amashanyarazi natwe ahenze pe ndetse hari na commitment hari n'abayobozi bagiye bavuga ko icyo ari ikibazo kizarebwa ku rwego rukuru
Yego ndemeranywa nabo amashanyarazi hano aracyahenze ariko nabwo biterwa n'impamvu zitandukanye navuga yuko abantu bakoresha amashanyarazi mu buryo ka productive use reka mvuge muri urwo buryo no kuvuga yuko ubwo no ushaje kuvuga iki ubwo ndashaka kuvuga yuko ba bandi bakoresha amashanyarazi ariko bagamije kuyabyaza inyungu no kuvuga ngo urwego rw'inganda ruracyakura navuga ko nabantu bakoresha amashanyarazi nabo baracyari bakiye ugeranje na production cyangwa se amashanyarazi leta itanga ishyira ku isoko hano mu Banyarwanda so rero navuga ko nimwe mu mpamvu zituma wenda amashanyarazi hano akomeza guhenda kandi turizera neza wenda yuko uko iminsi uko navuga yuko inganda zigenda ziba nyinshi cyane nicyo giciro cy'amashanyarazi ko yurebye ku nganda uyu munsi wa none igiciro cyo kiri hasi ugeranyije n'ahandi hose kiri hasi ugeranyije n'ahandi ariko ntikiri hasi ugeranyije naho cyakabaye kiwe yego so navuga rero yuko leta ntago mvugira leta cyane ariko ikunayivugiye nacyo yego ikintu ushaka kuvuga nuko hari investment government ikora navuga ko ishoramari navuga ko riremereye cyane kandi nk'ibyo wahoze uvuga kare ntago kugeza uyu munsi wa none leta yari yakuramo icyo yashoyemo so navuga ko ni urugendo kandi tubona neza yuko mu misiri imbere icyo giciro kizahita kigabanuka kandi kuzihe mpamvu zindi nuko uyu munsi wa none bari kwemera yuko na sola nayo iba amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba ko aba imwe mu bisubizo ni ukuvuga ngo ushobora kugira aya mashanyarazi ava kuri REG kuri ku muyoboro mugari no ku rundi ruhande ukaba ushobora kugira na sola ariko ukiri kuri ayo mashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba wambaga ntitugira izuba rihagije ariko mwajya kuvuga abayafite wenda uratubwira ni kangahe ku ijana kubera iki ndibaza ko ari bo bake ni ukubera iki yego sola haracyari impamvu cyangwa se amashanyarazi ava ku ni nkabangahe ubutugeze kubangahe ni ukuvuga ngo ya muyobozi yavuze 28 ubwo biri muri 23 yavuze 23 ku birasire ariko umubare nawe ugenda wiyongera navuga ko hari impamvu zitandukanye navuga ko n'uwo mubare kugira ngo tuwugereho ni kubera gahunda leta yashyizeho ya nkunganire nibyo byabaye nk'aho byihutisha cyane iyo gahunda bituma na wa muturage uri mu cyaro aho umuyoboro mugari utari gushobora kugera uyu munsi wa none ashobora kugira ubwo buryo bwo kugira ngo acanirwe ariko binyuze mu buryo bw'imirasire so ikindi rero nacyo navuga ni ikintu kijyanye n'imyumvire no kwizera isisiteme ijyanye na sola cyangwa se uburyo bw'amashanyarazi aturuka ku mirasire so rero turacyakora ubukangurambaga cyane ikindi kintu cya kabiri no gutegura ba rwiyemezamirimo kugira ngo ya serivisi duha wa muturage ejo cyangwa ejo bundi azabashe kuba ashobora kwishimira ya serivisi ariko wenda tuvuge ko umuntu wo mu cyaro nibo bakunze kwibasira abantu ejo ngo nibo badafite imyumvire hari uko bagenda bajya kure Kigali nubwo agiye atari ko mbyemera reka duhere hano i Kigali tureba amahoteli inyenyeri eshanu turi abantu bakoresha amashanyarazi menshi uwo mwarabumvishije barumvise ko bize bafite za PhD n'amashuri n'amafaranga yo hejuru bo barabyumvise nange ntago navuze ko ari abantu wenda twumve aho bigeze ko ni mu Rwanda hose ariko si no mu Rwanda gusa ahubwo wenda reka turebe nk'abantu bakoresha amashanyarazi menshi muri izo nyubako nyine zikoresha umuriro mwinshi byo mugezehe byibura mubabwira ko banakoresha iyo mirasire y'izuba ubukangurambaga rurimo burakorwa ariko kandi hari n'indi polisi dutegereje ko ni icyifuzo twatanze dutegereje ko ihinduka ko uyu munsi wa none ntago wakora installation ya sola irengeje kilowati 50 so ni icyifuzo twatanze kandi kirimo kirigwaho ku buryo mu minsi iri imbere icyo cyifuzo kiramutse gisubijwe so bishobora guha noneho n'izi nyubako nshyashya izi nyubako nini ziri hano hanze kuba nabo bashobora kugira gute kuba bashobora gufata sola nk'imwe mu buryo bushobora gutuma cya giciro cy'amashanyarazi kigabanuka kandi noneho n'iri zuba tubasha kuba twagira gute twari byaza umusaruro Claude ture ariyo ashaka kongera murakoze wenda icyo navuga muri rusange tu birebye mu buryo bwagutse twa appreciating yuko ibikomoka kuri sola biracyahenze bigenda bigabanuka uko technology igenda yivolving ikindi kagira indi constraint tutakwirengagiza ya storage
iyo uvuze sora idafite storage ntakimaze kuko irakora amasaha make kandi nabwo nihacaho igihu biramanuka n'abana ama battery ariyo bita storage muri rusange iyo rero ufashe sora ugashyiraho storage igiciro kiri hejuru to be honest ngira ngo ni naho wenda nagira ngo se n'umwunganiraho hariho reality yuko ibyo ni ibintu ni technology iri evolving uko imyaka igenda itambuka ariko ikindi n'uburyo bwo kubika umuriro buracyahenze ku buryo kuyikoresha yonyine birashoboka ariko ikiguzi ugomba kucyishyura hari byinshi leta yagiye yigomwa rero kugira ngo ku adoptinga izo technologies no kuzizana mu buryo buri bwagutse bwinshi bishoboke ariko reality nuko igiciro cyaracyari hejuru ntago ari mu Rwanda gusa no ku isoko mpuzamahanga hari nka wibona nk'uburyo bwatuma tubungabunga n'ibidukikije niba sinzi niba ariko mwe mu byemera nabyo biracyarebwa mu buryo bwagutse kubera turacyakoresha battery muri storage battery nayo abandi bafite ubundi buryo bayibona ariko mu buryo bwagutse umuntu yavuga ko niyo solution ugereranije n'izindi solution zinyinshi zishobora kuba zihari hari ndetse n'abatangiye kwagura bagatekereza ko niyo amashanyarazi atazashira yego ariko rushaho gucana niyo amashanyarazi atazashira ariko niyo amashanyarazi agoye kuyakoresha muri production kuko ubungubu nuko biracyakeneye ubutaka bwagutse iyo bije mu gihugu rero nk'u Rwanda n'ubutaka bihita bikonflictinga n'ibindi bijyanye na agriculture n'ibindi ihita iba a constraint nubwo byari bije ari amahirwe ariko nanone bibaye ikibazo kuko ntabwo turi fata u Rwanda ngo turugeranye na Egypt iri mu butayu cyangwa na Morocco n'ibindi bihugu byo mu bifite aho bihuriye n'ubutayu cyangwa se urebye n'ubutaka ubwabwo bw'igihugu uko bushaka kuba bungana ariko uko iminsi igenda itera imbere uko ubushakashatsi bugenda buzana ibindi ikoranabuhanga waraza za sora zivangwa n'ubuhinzi n'ibiti ku buryo mu minsi iri imbere ishakoreshwa ariko uyu munsi ndetse n'ibihe bitambutse inyuma gato yari kigoye kubera ikiguzi Claude nari ngiye kukubaza nti iyo abantu bavuze iby'amashanyarazi twumva bimwe bikomeye by'ingomero ziremereye ariko hari n'ukuntu twahera ku byo twiberamo iwacu tukabona izo ngufu tugacana tugateka hari ibintu byagoranye byitwa biyogazi wigeze ubyumva ndayizi biyogazi nibyo koko yaragoranye hano mu gihugu ariko dukurikije ibihari imibereho y'umunyarwanda uruhare rw'ubworozi cyane cyane ubworozi bw'inka mu mibereho y'umunyarwanda mu muco biragoye gutekereza yuko tutazayikenera kuyikenera ni mu mpamvu navuga ebyiri cyangwa eshatu icya mbere ni uko twaganiye ku bijyanye no kurengera ibidukikije buriya kuba dufite aho twororeye dufite icukiro dufite amase afite ukuntu abitse kumwe cyangwa ukundi turimo kwangiza ibidukikije no kurusha imodoka zigenda mu nzira cyangwa inganda birasaba rero yuko habaho uburyo ariya mase burya amase se nayo havamo ikintu cyangiza amase burya atanga gaz metane nk'iriya dukura mu kivu kandi iyo ari ku icukiro akomeza azamuka ubwo bivuga ko n'icyo twita ikimotero ubwacyo cyo mu cyaro cyangwa ikirundi ko kimeze kose amase aba ari kuvamo aba ari kwangiza ibidukikije azamuka bisaba rero yuko habaho uburyo atunganywa bumwe mu buryo bwizewe ni biyogazi twayibonye yagize n'ibibazo byayo ariko ntabwo ari ikibazo mu by'ukuri cy'ikoranabuhanga ni ikibazo cy'uburyo umushinga twawugenzemo uburyo ibintu byubatswe uburyo byakoreshejwe uburyo byitaweho hakaba rero harimo kurebwa twe nk'abikorera natwe turi gushaka kubigiramo uruhare twunganire uruhare runini leta yari yaragiye ishyiramo amafaranga leta izabahamo se kuko niyabaha bizongera bituza amafaranga tuzayishakira amafaranga tuzayishakira dukoreshe n'isoko rya carbon credits hari abantu benshi bifuza gushora imari muri iyo carbon leta y'u Rwanda ifite n'ibihugu yasinyanye nabyo amasezerano tuzakoresha izo nzira
kugira ngo ari zapfuye zongere zikorwe ari abandi bazikeneye za binyo rega reka nkubwire ntabwo gena bicukumbuye byimbitse iyo haje mikintu kitwa nkunganire rega bakavuga ngo ubaka ikigega cya biogas ngo leta zagutangira naya na uzitangira nga bigatangira kumushinga sinzi namutarabonye ko bikunda kwanga bishobora kwanga namwe mushobora kujyamo kubera iyo credit carbon bishobora gukurikira imayo mafaranga bikazarangirana nayo oya ntago dushaka kujyamo dukurikira amafaranga ngo tubashaka kujyana n'umuturage tukagumana nawe igihe kirekire mu myaka yashize nibyo koko systeme zarubatswe ariko nta bushobozi bwari buriho bwo kuyikurikira haba kuyubatse haba no ku muturage buro turashaka ko ni tubigarukamo umuturage azaherekezwa nibura mu myaka bizaba twari imbaraga kugira abaturage bongere bayemere ari ingamba zikomeye harabazikoresha n'ubu ngubu dufite mu burasirazuba zigera muri 500 zimaze imyaka ibiri zikora muri ubwo buryo bugeragezwa ariko dushaka ko bizaguka ari uko twamaze kubona ubushobozi buhagije engineer peace nka engineer ni iki kibazo kingi tubona kiri muri ibi bintu tuvuga by'amashanyarazi tutari twabasha gukoraho murakoze cyane aho ngaho nge ndumva nagisobanura neza ku ruhare rw'umudamu muri iyi sector hanyuma mugenzi wanjye wa EUCL arabyinjiramo neza azabisobanure cyane rwose niyo mpamvu yaje yambaye karavate mwebwe ntabwo mwambaye za karavate ariko yaje yambaye yego imbogamizi mu byukuri zihari muri energy sector cyane cyane nk'umudamu umukobwa hari imyumvire nyarwanda ya gakondo yo mu bihe byashize ituma umudamu atigirira icyizere mu kwinjira mu by'abagabo bakora niko nabyita ariko ubu ngubu kubera ko hari gahunda nziza abadamu barimo kubyiyumvamo iyo myumvire barimo kugenda igenda igabanuka natwe twashize amanga niko navuga tugashishikariza bagenzi bacu babadamu n'abana b'abakobwa barimo kwiga mu mashuri yisumbuye bagashishikarizwa kwiga amasiyanse technology mate then bakiziga engineering kugira ngo bazinjire muri energy sector iyo bagiye amasara karusho bizanamo abagabo babikoze hari ubwo byatuma abagore batagerwaho n'amashanyarazi icyo gihe navuga ko barunganirana simvuga cyane umudamu kuko umudamu nawe akeneye umugabo kugira ngo amwunganire anamufata akaboko bagendane indi mbogamizi yindi navuga ni ukubura mikoro ku ruhande rw'umudamu nyarwanda aha navuga yuko kugira ngo abone ishoramari nini yo gushora mu mushinga munini ahanini bibuba ingombwa imbogamizi nibyo nakwita abagabo se biraboroheye yes abagabo biraborohera kuko akenshi abagabo bafite n'ingwate zo gutanga ariko abadamu bari rimwe umuntu asigaye azifatanya n'umugore niba ari ubutaka ufite ko ari 50-50 oya ariko singuce mu ijambo da yego ikindi navuga imbogamizi isa n'igaragara hari ukugira ubumenyi n'ubushobozi mu by'ukuri muri energy sector abadamu barimo baracyari bakeya kubera izo mbogamizi nagiye mvuga zimwe zo kutitinyuka kubura ubushobozi ariko hakaba hariho inzira nziza birimo gucamo nubwo bitaragira 100% yo kubashyiriraho amahugurwa ahoraho no kubakangurira kugana ibigo bishobora kubafasha kugira ngo babone ayo mafaranga izo mbogamizi rero zirimo kugenda zigabanuka gahoro gahoro wenda sinzi uko uzivuze sinzi niba bwana Gakwavu hari cyaza kuzivuga ariko nanjye hari imbogamizi nashaka kumubaza ibigo byinshi reka mbere no kubya leta utagira ngo ni ibindi niba hari ikintu kigoye ibigo byinshi sinzi niba n'icyanyu kirimo yenda nuko ari mwebwe mucuruza amashanyarazi fagitire zanyu ngo ziragoye ndetse rwose iyo urebye mu ngengo y'imari y'ibigo byinshi bya leta wenda ubwo nibyo abikorera ariko reka mpere no kubya leta ubwabyo niba bataka ari muri leta ikintu cy'ikiguzi cy'amashanyarazi kirenze abadeje benshi b'ibigo ngira ngo baranditse basubiyemo abandi kati nyamureka nimudutabare icyo kibazo kibageraho hari igisubizo mu gifitiye cyavuba bibeze bite
Murakoze cyane Kagabo. Ngira ngo icyo kibazo ntabwo ari ikibazo ni ikibazo ku mafaranga ariko ni igisubizo kuri economy muri rusange. Kuko mu by'ukuri wavuze ko economy irimo irakura consumption iriyongera therefore bitangiye kuba burden kubera ko urimo uratranslatinga energy kilowatt hour mu mafaranga. Uko imyango twavuzeho hari byinshi byo kwishimira mbere y'uko umuntu areba kuri iyo burden ijya ku kigo kimwe cyangwa ikindi. Icya mbere ni uko Leta yakoze ibishoboka byose ari ukuzana mu private sector ariko no kugabanya gukomeza gufata kurera ibigo bya Leta biri muri sekta y'amashanyarazi. Buriya niyo tunavuga guhenda biba byiza iyo tubivuze mu buryo bwagutse. Iyo uvuze ngo guhenda ko birahenze yego ariko urabigereranya n'iki? Nubigereranya wenda na urabigereranya na bije baguranye nubigereranya n'ibihugu duturanye uraza gusanga wenda ibigo bimwe bikiri entire dependent kuri government. Leta iracyahemba imishahara y'abakozi, leta iracyakora ibintu byose bishoboka. Ubwabyo byo nabyo bifite ikiguzi. Iyo bije rero modo Leta yafashemo ni ukugira ngo sekta ubwayo ibe iri self reliant ishobore kwisustaining ubwayo itagiye gusubira nanone muri treasury. Ariko ikindi kizadressinga icyo kibazo kuri final consumer harimo n'ibigo bya Leta ni ukwadjustinga kuri inputs kuri ku kiguzi cy'amashanyarazi aza mu miyoboro agera kuri wa muturage nibyo bizafata kuri tarifu. Haracyarimo ikibazo yego ariko n'uburyo bwo kwikomparinga navuga ko nabwo ubwabyo ni ikibazo kuko nta ureba agahande kamwe gusa kuri fagitire yishyuwe ariko wikomparinga nawe nturebe icyo biba byasabye Leta. Reka nongere akantu gato ku kibazo. Hari ubusabe bw'ibigo bya Leta mwakiriye bababwira bati nyamuneka nimudutabare fagitire z'amashanyarazi ziratugoye. Yego ariko kuri Leta cyiza cyabyo buri ibigo bya Leta byo tubiganirira hamwe kuko shareholder n'umwe nuvuga ngo ni minikofine ni minifura akenshi bica muri izo nzira tugahurira aho ngaho. Iyo context rero isobanuwe akenshi birumvikana. Reka nanjye nsabe igisubizo mu magambo yumvikana. Abo babandikiye bakabasaba bizere iki ryari? Navuga ko igisubizo cyabo ni n'igisubizo cy'abandi banyarwanda bose muri rusange bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ubu harimo harakorwa tarif review. Buriya wenda ikintu umuntu yasobanura twebwe turi abafatanyabikorwa nk'abandi bose turi enforcing gusa ariko buriya igiciro kigenwa na regulator. Turi muri market iri regulated. Tarif izo compliance zaturutse hirya no hino ntagiye kuba specific ku bagiye babisaba birimo n'abikora ku giti cyabo atari abikora. Nashaka kubagarukaho kuko hari n'abayobozi bakuru babemereye ko ikibazo kizarebwaho ikiguzi cy'amashanyarazi kigabanuka. Ntabwo birebwa rero umuntu cyangwa se umuntu ikigo ku kindi cyangwa umuntu ku wundi birimo birarebwa mu buryo buri holistic. Tarif review ikorwe habaho stakeholders engagement bavugisha aba stakeholders batandukanye noneho hakarebwa ibikenewe kugira ngo umuriro ugere ku muturage n'ikiguzi cyakwishyurwa kugira ngo wa muriro koko ushobore gukomeza kugera ku muturage. Hari challenge yavuzeho umunota umwe z'abagore n'igishoro hari icyo washaka kuzivugaho? Ngira ngo wenda umuntu yareba imbogamizi mu buryo bw'ikinyarwanda imbogamizi ariko ntihagire uwifunga ngo nuko atekereza imbogamizi mu buryo bwagutse. Sekta nyine ifite imbogamizi nk'izindi sekteri zose muri ikonomi irimo ikura. Hariho ibijyanye na wenda mvuze kuri private sector ndetse n'ibigo bya Leta biri mu bucuruzi ku bijyanye na cost of financing ni uvuga ikiguzi cy'ishoramari kiracyari hejuru. Ikindi ni muri rusange ibikorwa bikoreshwa mu mashanyarazi ntago bikorerwa mu gihugu ibyinshi biri imported. Usanga rero hariho niyo factor amapoto y'umusigaye mu yakorera ya concrete ya ibiti ariko izitwa steel structures muri rusange ntago zikorerwa imbere mu gihugu bituruka hanze. Ariko niyo wareba izo support structures z'amapoto n'ibindi hari byinshi bikenerwa hari insulators hari amakabure hari nayo atangiye gukorerwa imbere mu gihugu. Ibyinshi rero biri imported kuva bituruka hanze bigira ingaruka muri rusange ku bijyanye no kuba biri available kuri local market ariko n'ikiguzi ubwabyo
kirahindagurika ngirango ndasatira gusoza muhizi hari amakuru yangezeho yuko nkuko bisanzwe ikigo cyanyu gihuza ibigo by'abikorera mu byanye n'ingufu mutegura inama ikomeye ku rwego mpuzamahanga mukabinyuza mu cyo mwise icyumweru cyahariwe ingufu yenda wabitubwiraho uyu mwaka birahari bigamije iki bizadusigira icyenda nkomero umwe cyangwa ibiri ya urakoze cyane kagabo yego hari inama turimo turategura izaba ku itariki 9 kugeza itariki 14 z'ukwezi kwa 9 kuri Kigali Marriott Hotel zaba ari conference na exhibition cyangwa se zaba ari inama ariko abayo ni murikagurisha byo twabyita imurikagurisha cyangwa se imurika bikorwa technologies n'ibindi bitandukanye barwimiza bintu bakora muri sector ya energy rero turateganya kuzagana ku bintu bitandukanye harimo energy transition cyangwa se urugendo turimo rujyanye no gucanira abaturage cyangwa se izi technologies zitandukanye dufite uyu munsi wa none tuzarimo turaganira kuri kubijyanye na policy framework private sector koreramo ariko noneho no gusubiza amaso inyuma muri NST1 uruhare rwa private sector rwaruruhe icyo gihe tuzadufitemo na policy makers ngo ni uruhande rwa leta n'abandi bafatanya bikorwa batandukanye kugira ngo tuganire turebe habe ikintu cyo kwisuzuma gatoya turebe ese niki leta itegereje kuri private sector muri NST2 habe ikintu cyo kuganira ku ngamba noneho tunagaragaze nicyo dushoboye gukora muri imyaka 5 yindi tugiyemo ikindi nuko twatumye nabandi barwimeza mirimo bagenzi bacu bari mu bihugu bitandukanye ku isi hano hatandukanye kugira ngo nabo bazaze tubasangize amahirwe dufite hano mu gihugu cyacu ndetse tunaganirire hamwe ibyo bibazo bitandukanye MD yavuze mu kanya bijyanye n'ikiru cya storage ese ni ziye technologies kuri munsi wa none technology dufite no mu Rwanda sizo bafite iburayi sizo bafite muri Asia n'ahandi hanatandukanye ese ni gute izo technologies tushobora kuzimportinga no mu gihugu ubwo muzashaka n'abashakashatsi nabo babigemo yego rwose urakoze cyane Claude mfite amasegonda 30 ndagushimira mwese ndabashimira umwanya mwaduhaye muri ikiganiro turi ku kintu gikomeye cy'ingufu ariko ireba hagiye gutangira imyaka 5 ubwo ni mu mipangire ya leta NST2 nibyo ariko ni cyekezo 2050 ufite ikizere kingana n'iki ko amashanyarazi azahenduka kandi koko akagira uruhare mu kwihutisha ubukungu bw'igihugu. Murakoze cyane. Imyaka 5 tugiye kwinjiramo koko ni intambwe imwe mu ntego ndende dufite y'icyerekezo turi kuganamo. Ikimwe mu bintu bizatuma amashanyarazi ahenduka twe dufiteho ubushobozi nk'abikorera ni icyo bita energy mix. Ni izindi ngufu tuzahinda natwe tuzanamo zunganira izo izari zisanzwe. Ibyo bikazakora cyane cyane duha wa muturage waramaze kubona amashanyarazi y'ibanze none n'amashanyarazi amugira akamaro hariya kure hatagera n'umuriro peace mu masegonda 30 nawe twanzura urasoza ikiganiro uvuga iki kuri ikiganiro muri iki kiganiro ndabashimiye ni ikiganiro cyiza kandi mcishikariza abadamu abakobwa young ladies kwinjira muri energy sector cyane ko guteza umugore imbere mu iterambere ry'igihugu muri energy sector ari iterambere rirambye. Urakoze. Gakavu Clever umuyobozi mukuru wa UCL twabashimiye cyane umwanya mwaduhaye muri ikiganiro. Haratangira gahunda yo kuhutisha iterambere icyiciro cya kabiri NST2 ubu igiye gutangira. Leta yari isezeranyije abaturage ko bazabona amashanyarazi 100% ariko uvuze ko bibaye 80% ariko nabyo nta wabisuzugura arebye icyo bisaba kugira ngo bigerweho ubu noneho muri iyi myaka 5 iri imbere turitega iki imikorere za imeze iteye mu munota umwe murakoze cyane ngira ngo icy'ingenzi ni icyo cyo kugira ngo abanyarwanda bose nk'uko umukuru w'igihugu yabibijeje babona amashanyarazi bose gere ku banyarwanda bose ikindi ni ukukora kuri icyo kijyanye n'ikiguzi kugira ngo turebe ko ikiguzi cyaba koko kijyanye n'ubushobozi bw'ibisabwa ndetse n'ubushobozi bw'umunyarwanda ariko ni icyo dusaba nanone n'abaturage ni ibikorwa ni ibyabo babungabunga ibikorwa remezo bireke kwangirika babireba no gushimira muri rusange murakoze cyane ndabashimiye Serge Muhizi umuyobozi wa IPD murakoze Jean Claude wakoze peace mwakoze Nakoze gakwavu Clever reka nshimire n'abagenzi banjye bamfashe gushyira hamwe ikiganiro twarebye uruhare rw'ingufu z'amashanyarazi mu iterambere ry'igihugu batwemeje ko ari ibintu nyine bizakomeza kwitabwaho mu myaka iri imbere mukomeze kugira ibyiza bye bye